Jewe naje kubona mbona mugiye ku rugamba ariko mbona muguyeyo. Mugiye ku rugamba mbona intambara irabaye, ngiye kubona mbona ibibazo biravutse, ngiye kubona mbona mu matorero intambara zirabaye, ngiye kubona mbona muri leta ikibazo kiravutse, ngiye kubona mbona habaye ikintu cy'icuraburindi. Mbonye Abisiraheli batatanye nk'intama zitagira iki umushumba. Babwiwe kwihana biranga, babwirwa gusenga Imana biranga, babwirwa gukiranuka biranga, babwirwa kwiyeza biranga, babwirwa gusengera ubwoko bw'Imana biranga. Ariko muri iki gihe amafaranga, ubutunzi byadutwaye umwanya, dutera Uwiteka Imana umugongo. Ariko nicyo gituma Uwiteka Imana agiye guhagurukira abantu, azabagwa gitumo, kandi ndatekereza ko n'umwanya wo kwishima ku mubiri utazawubona. Abantu benshi bagiye gutatana, kugenda yirukanka, ari kugenda yirukanka, yagera hirya akagwa, yagera hirya akagwa, yagera hirya akagwa. Mbona abantu benshi baratatanye, akibaza nimba ari kumwe n'Imana, akavuga ngo Mana nundengera iby'uyu munsi nzagushima. Ariko Imana irambwira ngo senga Imana kuko amazi si yayandi. Mana yambwiye ngo yarababwiye ariko mwanze kumva, yarababwiye mwanze kumva. Naje kubona mbona abantu benshi baratatanye. Mana yarababwiye mwanga kumva. Nukuri Imana iraje, ibyo mutatekerezaga ko bizaba bizaba. Naje kubona mbona muri iyi minsi ubwo twari turi mu masengesho y'iminsi 5, Imana yankoze ku maso, ngiye kubona mbona hari umucuruzi umwe yanyeretse, ngiye kubona mbona iwe afite ikintu kimeze nk'isanduku kijya kigenda kirimo inzoka iyo akeneye kugura isambu. Bityo Imana irambwira ngo nimusenge. Nagiye kubona mbona abacuruzi benshi bafunze imiryango, abari bafite amadeni kuri banke, mbona imitungo yabo iratejwe. Ngiye kubona mbona abantu bafashe ibinyabiziga kuri banke, mbona ingwate ziratejwe. Ngiye kubona mbona ibihombo bibaye byinshi. Imana irambwira ngo mbabwire ngo nimusenge cyane. Nta irambwira ngo musenge cyane, abacuruzi musenge, abamotari musenge, kuko abamotari Imana irimo imbwira ngo mbabwire ngo impanuka ziriyongeye, abagiye kujya mu bitaro bikomeye. Namwe murimo muri benshi cyane. Badamu nimusengera abagabo banyu bakora mu mihanda, badamu nimusengera abana banyu bakora mu mihanda. Imana ati Mana hari ibyanjye nanyazwe, hari ibyanjye byanyanyagiye, nanjye uyu mwanya naratatanye. Icyatumye nsubira mwabiriya nuko nanjye ubwanjye narebye nkiyanga. Wongere ubwire Imana ikugarurira icyizere. Bwiye Imana ikugarurira icyizere. Nukuri Imana irabishoboye, kandi Imana yitwa ishobora byose. Inshyiramo n'iz'igihumbi n'iza 500, arambwira ngo nimuhe no ku ibiceri ndamuhereza. Ariko nyimara kumuhereza kuri ya mafaranga, ntago nakoze iminsi irenze 3, nari mfite amafaranga 700. Ngiye kubona nigira inama yo kujya kugura umuti we wo kunywa ngo ndebe neza yuko nava mu mubiri. Nukuri kuko nabonaga nanjye ubwanjye shobora gupfa. Icyo gihe naragiye ngeze mu isantere ahantu ndi buze kugurira uwo muti wa Kiyoda. Ibibazo by'amadeni kubera ibintu bigiye kuba muri iki gihugu tutazi. Ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo senga Imana, iby'Imana yakuvuzeho bizasohora mu izina rya Yesu. Nawe unezerwe. Niba Imana yarakubwiye ngo uzanywa amata, uzayanywa mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo
ndagushimye kubwo kugira neza kwawe. Uri Imana izi kurinda mu rugendo rutari rworoshye rurerure, wabanye natwe, wemeye ko tubonana n'umukozi wawe watoranyije mwami, umushyiramo umwuka wawe, uramukoresha. Nyemerera rero uyu mwanya umugirire neza, umwuka wera muzeho kandi akubere mikoro, aba ari wowe uvuga mwami Uwiteka, nk'uko yakwemereye kugukorera. Umushyigikire mwami Imana Nyiringabo, kandi umukoresha iby'ubutwari, umurinde kugabanya ibyawe cyangwa kubyongera, ahubwo avuga ibyawe nk'uko mwami Imana wabimuhaye. Ahanura uko ategetswe kandi umuhe umugisha kubwo kwitanga, akemera kukuvugira. Hari benshi babyanga, hari benshi mwami Imana Nyiringabo bavuga bati uriya murimo uragora, uravuna, ariko we mwami Imana kubw'ibyo umuhe umugisha, tumusabye umugisha. Urakoze rero, bana natwe mu mwanya turi bumarane, byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tugwaye ikaze, ni karibu umukozi w'Imana. Murakoze cyane. Twongeye kubashimira ko namwe mwitanze mukagera muri iyi misozi. Imana ibaha umugisha. Amazina yanjye nitwa Tuyizere Isayi, ku izina ry'umwana nkaba nitwa Papa Bolingo. Imana yo mu ijuru iduha n'umugisha twebwe twese mu izina rya Yesu. Mfite umufasha umwe n'abana 5. Ndashima Imana cyane. Nyakuri rero, cyangwa se natinze, ndi kugira ngo mbere ya byose tubanze dusome ijambo ry'Imana, ko byose ijambo ry'Imana riratubwira mu itangiriro ngo mbere na mbere Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Ingoma ya 2, ibice byaho 18. Turasoma umurongo wawo wa 22 na 24, twumve icyo Imana ivugana natwe aya masaha. Dufashe mwene data. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ingoma ya 2:18 umurongo wa 22. Haranditswe ngo, nuko rero dore Uwiteka ashyize umwuka w'ibinyoma mu kanwa k'abahanuzi bawe bose, kandi Uwiteka akuvuzeho ibyago. Maze 23, maze Sedekiya mwene Kenana yigira hafi, akubita Mikaya urushyi, aramubaza ati uwo mwuka w'Uwiteka yanyuze he, ava kuri nge aza kuvugana nawe? 24, Mikaya aramusubiza ati uzabimenya umunsi uzicumita mu mwinjiro w'inzu wihisha. Amen. Imana itugirire neza. Mu by'ukuri muri iyi minsi ba Mikaya bari kubonekaho ni bakeya, abari kuvuga Imana by'ukuri ni bakeya. Ariko uyu Mikaya yari ari mu mwuka wera w'Imana. Ubwo yasengaga Imana ibasha kumuha amakuru y'ukuntu umwami azagwa ku rugamba. Asenze Imana ngo nuko mu gihugu habaho guhuza abahanuzi, abapfumu, abakonikoni. Baraza baravuga ngo dushaka kumenya niba tugiye gutabara, niba tuzasinda urugamba. Barabakoranya, baba benshi cyane, buri muntu agenda avuga ibye, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo bahuje umugambi. Bamaze guhuza umugambi, ariko Imana ijya kuri Mikaya iramubwira ngo wowe uhanure uko utegetswe, uhanure uvuge ukuri, ubabwize ukuri kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Ngo nuko Mikaya arangije aravuga ati njyewe naje kubona, mbona mugiye ku rugamba ariko mbona muguyeyo. Mugiye ku rugamba mbona intambara irabaye, ngiye kubona mbona ibibazo biravutse, ngiye kubona mbona mu matorero intambara zirabaye, ngiye kubona mbona muri leta ikibazo kiravutse, ngiye kubona mbona habaye ikintu cy'icuraburindi. Ariko Mikaya aravuga ngo nibyo bintu wabimenye ute? Uwo mwuka mubi w'ibinyoma wawumenye ute? Imana iramubwira ngo uzabimenya umunsi uzinjira mu nzu
hari icyakwinjiyemo. Benshi babasha kubimenya se cya cyubahiro cyacu, ariko ijambo ry'Imana ubwo ryashuka, ubwo umwuka w'Imana wajyaga kuri Ahabu akamushukashuka akamubwira ati tumenye neza niba tuzatsinda urugamba. Ijambo ry'Imana ryatubwiye, muzasoma aya magambo, ijambo ry'Imana yatubwira ngo umwami ajya inama y'ukuntu bazatabara uru rugamba ngo bazarutsinde, ngo nuko bajya inama n'abandi bami bari babiri, ariko bagira ishyaka baravuga ngo reka duteranye abahanuzi. Nuko umwami wa kabiri arangije aravuga ngo mbese nta wundi muhanuzi uhari wo kumanurira turebe, cyangwa waduhanurira turebe? Undi aravuga ngo hasigaye umuntu umwe, ariko ntago ajya ampanurira ibyiza, ajya ampanurira ibyago gusa, ajya ampanurira amakuba. Erega naho yakubwira amakuba, ujye umenya ko Imana nta muntu n'uyu n'umwe wabasha kumenya iby'Imana igambiriye keretse babandi bahishuriwe, babandi bari mu mwuka w'Imana. Nk'ubu ngubu Imana mu minsi yatambutse tugirana ikiganiro nababwiye uko Imana ireba abantu muri iki gihe, ariko nanone umenye neza ko ntaho biri kuva naho biri kujya, umenye neza yuko nutihana biracyari bya bindi, biracyari bya bindi. Nuko abantu baravuga ati reka turebe ko twajya gutabara. Abasirikari baravuga ngo reka turebe ko twajya gutabara. Abaturage baravuga ati turagushyigikiye. Burya iyo ibyago bigiye kukubaho, babandi baba bafana bawe ntabwo bajya babura, ati turagushyigikiye. Iyo uri mu rubanza rw'ibinyoma ugira abafana benshi bakubwira ngo turagushyigikiye. Uyu uri mu bihemu abantu benshi barakubwira ngo turagushyigikiye, ariko turagushyigikiye ikavamo kukubamba, turagushyigikiye ikavamo kukujyana muri gereza, turagushyigikiye ikakuvanamo kujya mu rupfu. Kubera iki? Icyaha kikubera cyiza kandi kiguhereza abafana benshi. Ni ukuri, ariko umwuka w'Imana yaje kuri Mikaya aramubwira ngo mbonye Abisiraheli batatanye nk'intama zitagira iki umushumba. Babwiwe kwihana biranga, babwirwa gusenga Imana biranga, babwirwa gukiranuka biranga, babwirwa kwiyeza biranga, babwirwa gusengera ubwoko bw'Imana biranga. Ariko Imana igihe cy'isezerano kigeze biba ngombwa ko Abisiraheli batatana nk'intama zidafite umwungeri. Bene data bashiki banjye, reba uko Imana yaguhamagaraga mbere, urebe niba nawe utaratatanye muri iki gihe. Mu by'ukuri muri ibi bihe turimo, uri kwitegereza umuntu wari umukristo ugasanga ni wa wundi wabaye wa wundi utamenya nimba yari umukristo, nimba wamubarira mu kihe gice ukibaza bikakuyobera. Ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo manza umenye icyo uri cyo mbere y'uko umenya aho uri kujya. Manza umenye icyo uri cyo mbere y'uko umenya aho uri kujya. Mbere warahamagarwaga, ijwi ry'Imana ryakugeraho ukavuga ngo Imana ivuganye nanjye ndabyumvishije, ariko waba uri no kuririmba ukavuga ngo ndi kuririmba bindimo ukabyiyumvamo. Ariko muri iki gihe amafaranga, ubutunzi byadutwaye umwanya, dutera Uwiteka Imana umugongo. Ariko nicyo gituma Uwiteka Imana agiye guhagurukira abantu, azabagwa gitumo, kandi ndatekereza ko n'umwanya wo kwishima ku mubiri utazawubona. Abantu benshi bagiye gutatana nk'uko izi ngabo nazo Imana yahishuriye Mikaya ikamubwira ati nabonye Abisiraheli batatanye nk'abadafite umwungeri. Icyo gihe ndi gusenga nagiye kubona mbona abantu benshi cyane bahetse ibikapu, mbona bahetse ibikapu cyane, bararize, bari kugenda bahurura, bari kugenda bahunga. Mbona benshi, abandi bagiye bikorera impinja. Ahangaha ugasanga umwana mufite ku mugongo, ahangaha ni umutwaro, umugabo yamutaye yikoreye matera, ari kugenda yiruka
yirukanka, ari kugenda yirukanka, yagera hirya akagwa, yagera hirya akagwa, yagera hirya akagwa. Mbona abantu benshi baratatanye, akibaza nimba ari kumwe n'Imana, akavuga ngo Mana nundengera iby'uyu munsi nzagushima. Ariko Imana irambwira ngo mbabwire ngo musenge Imana cyane kuko amazi si yayandi. Mana irambwira ngo musenge Imana kuko amazi si yayandi. Mana yambwiye ngo yarababwiye ariko mwanze kumva, yarababwiye mwanze kumva. Naje kubona mbona abantu benshi baratatanye. Mana yarababwiye mwanga kumva. Nukuri Imana iraje, ibyo mutatekerezaga ko bizaba bizaba. Ariko musenge Imana kuko abantu benshi, nukuri ijambo ry'Imana ratubwira ngo nitarimbuza ibyorezo izarimbuza inzara. Manzi urebe mu gace urimo iwanyu cyangwa se mu misozi utuyemo, niba muri guhinga mwebwe mukeza. Ubanza urebe ahantu wakuraga ibiro 100 cyangwa se ibiro 50 by'ibishyimbo, uyu mwanya uri gukuramo ibingana iki? Ubanza urebe ahantu wakuraga ibigori, umanza urebe ngo uri gukuramo ibingana iki? Ariko Imana yambwiye ngo ibyo mwibwira byose bitandukanye n'ibyo yibwira. Mu gihe cyatambutse Imana yarambwiye, ubwo nasengaga Imana irambwira ngo abantu bose babaye abanyabwenge, mwumva ko mufite ubwenge n'ubushobozi, mwumva ko ibyo mwashaka gukora byose mwabikora. Irangije irambwira ngo basi uzabambarize ngo niba ari abanyabwenge, ninde wabasha kumenya litiro z'amazi zabasha guturuka mu ijuru zikabasha kugera ku isi? Ninde muntu wabasha kumenya litiro z'ayo mazi? Mana irambwira ngo mbaza abantu bati, ese niba mwumva ko muri abanyabwenge, mwabasha kubwira Imana litiro zigize inyanja? Niba muzizi muzabivuge. Mana irambwira ngo ninde wabasha kumenya uburebure bw'inyanja cyangwa se uburebure bw'ikuzimu? Mana irambwira ngo umunyabwenge, nimba mwumva ko muri abanyabwenge, muzayisobanure cyangwa se muzayisubize. Ariko icyo nshatse kukubwira, ndi kukubwira ngo senga Imana, kubera ko ibigiye gutuma utatana n'umuryango wawe byo birahari. Ubukene bwatuma utatana n'umuryango wawe, amakuba yatuma utatana n'umuryango wawe, abadayimoni batuma utatana nk'umuryango wawe. Ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo usenge Imana. Mu gihe cyatambutse hari dirija wa korari yasenze Imana cyane akenye, ari wa wundi inzara yaryaga turimo dusenga Imana, Imana ikamuha isezerano ko izamugirira neza. Imana iramubwira ngo nzaguha perime, nzaguha inzu, nzaguha ibinyabiziga, nzagira utimuha amasezerano. Imana ibasha kumuha inzu ayibamo, ibasha kumuha izo za kategori arazitunga yewe. Ariko mu gihe akirindiye isezerano ry'Imana ngo abone cya kinyabiziga, abandi baramushukashuka nk'uko umwuka yagiye ku bahanuzi ba Ahabu ndetse na bari abakonikoni. Umwuka muba mwinjiramo aramubwira ngo kugira ngo ubashe kubona akazi nuko wakwiyonona ukabasha kunywa inzoga ugasinda. Kubona aka kazi bisaba gusinda, kuba umushoferi bisaba kunywa inzoga, mbega ugakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Baramushukashuka, bamaze kumushukashuka yari afite urugo rwiza, abana n'umudamu we n'abana neza. Ubundi aragenda ajya mu ndaya. Ninde wazanye indwara z'ibyorezo? Niwe. Ninde wagize ibibazo? Niwe. Ariko ndi kugira ngo nukuri byarambabaje kuba warasenganye n'umuntu ukabona araguye kugira ngo agire icyo ageraho, umwuka muba akamuzamo. Nawe reba niba utariyononnye, reba niba utariyononnye, ugarukira aho ngaho, kuko ibigiye gutuma abantu batatana byo birahari. Nukuri ndi kugira ngo nkubwire ngo senga Imana, usenge Imana, wongere usenge Imana, kugira ngo Imana yo mu ijuru basi ubwizaza ije guhemba no guhana izasanga uhagaze neza. Mana itugirire neza kandi Imana ikurebe neza. Mu by'ukuri uyu Mikaya yabwizaga abantu kuri bakanga kumva.
hari igihe wenda mujya mubona izi mbuga nkoranyambaga za YouTube abakozi b'Imana bariho bakavuga ngo bariya nindamu bari gushaka, ninkusaba inkunga uzayihorere, ninkusaba inkunga uzayihorere. Ariko dufatanye gusenga Imana. Icyatumye Imana irinda Nineve nuko abantu bihanye. Icyatumye se ko bari bari mu bwato, bari abantu bari mu bwato bari kumwe na Yona, benshi hari harimo abacuruzi, abandi bavuye se cyangwa bavuye muri bizinesi zitandukanye. Ariko mwaburiya bwato umuntu umwe abuteza ibyago. Amaze kubuteza ibyago bituma n'ibyo bari baranguye byose babijugunya mu nyanja kugira ngo babone amahoro. Ariko se inyanja yaje kubona amahoro ibyabo bitashizemo? Nawe manzi urebe, ushobora kuba waracuruje ugahomba, ushobora kuba ufite ideni waravuze ati nshaka gukora iki kintu nzabonemo inyungu, ariko ugahomba. Ndi kugira ngo nkubwire ngo ibigiye gutuma abantu batatana byo ni byinshi. Imana iturengere, Imana ikurengere aho uri hose. Muri iyi minsi Imana yarambwiye ngo hari abantu mugendana mwumva ko ari inshuti zawe b'abacuruzi bagenzi bawe, wakumva ko ari bo baguhereza inama. Ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo senga Imana mu byo ukora byose, Imana iguhereza inama ya bizinesi yawe. Nagiye kubona mbona abantu benshi bagiye bafite inyamaswa nyinshi mu mazu yabo, inyamaswa zibahereza ubutunzi, inyamaswa zibahereza amafaranga, ariko we wakora bikanga. Senga Imana, senga Imana, Uwiteka Imana azabigenza neza. Senga Imana uyizere. Naje kubona mbona muri iyi minsi ubwo twari turi mu masengesho y'iminsi 5, Imana yankoze ku maso, ngiye kubona mbona hari umucuruzi umwe yanyeretse, ngiye kubona mbona iwe afite ikintu kimeze nk'isanduku kijya kigenda kirimo inzoka. Iyo akeneye kugura isambu, iyo nzoka iraza ikaruka amafaranga, yarangiza noneho akajya gukora icyo ashaka. Niba ari imodoka arayigura, niba ari ubucuruzi aragenda arangura imodoka kubite hariya yuzuze. Kubera iki? za mbaraga bariyononye. Ariko Imana ntabwo izihanganira ku gasuzuguro, ntabwo izihanganira ku gasuzuguro. Nuko ngiye kubona mbona wa mucuruzi agiye afata amafaranga, wenda afashe nk'inote ya 5, arakubwiye ngo mvunjira, uramuvunjiye umuhereje izindi, azijyanye muri za zindi ze. Ubwo bwa butunzi bwawe bwivanze n'ubwe, tayari wamaze guhomba. Nk'aho inyungu yaje n'igishoro wagiye muri kuramo, kubera ko biri kuva muri kuramo iwawe bijya kubye. Wajya kubona ukabona ibyawe birarangiye, ukabona nimba warafashe keredi biragiye birarangiye. Kubera iki? Ibyawe byaranyazwe, ntago wabibereye maso, wariyononye. Ugiye kubona ubona wa wundi niwe usigaye ari gukora, ariko we byagize ute? Byararangiye, warahombye. Imana irambwira ngo ni gutyo muri iyi minsi bimeze, ni gutyo abantu benshi bagiye gutatana, ni gutyo. Imana irambwira ngo nimusenge. Nagiye kubona mbona abacuruzi benshi bafunze imiryango, abari bafite amadeni kuri banki, mbona imitungo yabo iratejwe. Ngiye kubona mbona abantu bafashe ibinyabiziga kuri banki, mbona ingwate ziratejwe. Ngiye kubona mbona ibihombo bibaye byinshi. Imana irambwira ngo mbabwire ngo nimusenge cyane, nta munsi mutabyigwa, nta munsi mutumva. Ariko Imana irambwira ngo nukuri musenga Imana. Imana irimo imbwira ngo mbabwire ngo reba, Imana yaguhaye isezerano kuzaba umumotari, ariko umusambanyi wa mbere ni wowe. Reba, Imana yarakubwiye ngo iguhaye ikinyabiziga, ariko Imana irambwira ngo mbabwire ngo nukuri icyo kinyabiziga yarakigusohoreje. Ariko ninde musambanyi wa mbere? Ninde mugome wa mbere? Ninde ushenya urugo rwe? Ninde usenyije abandi? Ni wowe. Imana irambwira ngo mbabwire ngo nukuri mwige guca bugufi kandi mwihanire kureka.
kuko Imana yaje kunyereka irambwira ngo nubwo ibyo byose mwabibonye mukumva ko isezerano ryasohoye, ariko ni isezerano ry'ibice, kuko ibiri kurirwanya nabyo ari byinshi. Imana irambwira ngo musenge cyane, abacuruzi musenge, abamotari musenge, kuko abamotari Imana irimo imbwira ngo mbabwire ngo impanuka ziriyongeye, abagiye kujya mu bitaro bikomeye namwe murimo muri benshi cyane. Badamu nimusengera abagabo banyu bakora mu mihanda, badamu nimusengera abana banyu bakora mu mihanda, cyangwa se abashoferi musenge cyane, kubera ko Imana irimo imbwira ngo mbabwire ngo impanuka zibaye nyinshi cyane mu muhanda. Benshi bagiye gucika amaguru, abandi bagiye gupfa, abandi bagiye kuba ibimuga, abandi mugiye kubabura, ibintu byinshi bigiye guhinduka. Ni ukuri nimusenge cyane, bigiye gutuma abantu babipfubyi ni byinshi, ariko Imana irambwiye ngo nimbabwire ngo musenge Imana, kuko amazi si yayandi. Mazi si yayandi, ibyo mwibwiraga bigiye guhinduka, kuko umuririmbyi yaravuze ngo aha turi hahoze abandi, natwe tuzahava haza abandi. Igifite agaciro ni amateka meza tuhagirira, ari nayo mirimo izaduherekeza. Reba imirimo izaguherekeza, reba imirimo izaguherekeza. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Mikaya arababwira ngo naje kubona Abisiraheli batatanye nk'abadafite iki? Umwungeri. Batatanye nk'abadafite iki? Umwungeri. Mu by'ukuri nawe ubwawe uyu mwanya wahagurutse mu rugo ngo ugiye gushaka umugabo, ariko umugabo ntago mubanye neza, ariko umugore ntago mubanye neza. Uyu mwanya mumeze nk'iki? Nk'injangwe n'imbeba. Kubera iki? Ibiri gutuma abantu batatana ni byinshi. Senga Imana, senga Imana, kuko Imana atari yikurengeye, ni ukuri byawe byahinduka umuyonga. Tugiye gusenga Imana, bwira Imana ngo Mana, muri iki gihe cyangwa se iyi minsi tugiye kujyamo, byinshi bigiye gutatana, nanjye Umwami Imana yacu uzabe mu ruhande rwanjye, uzabe mu ruhande rwanjye, uzabe mu ruhande rwanjye. Imana izabe mu ruhande rwawe. Imana ni ukuri ikugarurira ibyawe. Nagiye kubona mbona mu minsi yatambutse, mbona umuhungu aragiye agujije miliyoni 6 kuri banki. Niba yarazimaranye igihe kirekire, ntabwo yazimaranye amezi agera muri 2-3. Ya mafaranga yose arayoyoka, aragenda aba nk'umusazi, aravuga ati none ibi byo ntago bibaho. Yibagirwa ko yavuganye n'Imana, aragenda ajya muri ibi bihugu duturanye, ariko ari kuvuga ngo Mana ngiye kwiyahura. Oya, kwiyahura si cyo gisubizo, ahubwo mu gusenga Imana ijya ibasha gukuraho bya bindi byose bagukoreyeho. Imana igaca umugozi, Imana ikakubohora, nawe Imana ikakugarurira ibyawe. Bwira Imana ati Mana, hari ibyanjye nanyazwe, hari ibyanjye byanyanyagiye, nanjye uyu mwanya naratatanye. Icyatumye nsubira mwabiriya nuko nanjye ubwanjye narebye nkiyanga. Wongere ubwire Imana ikugarurira icyizere. Bwira Imana ikugarurira icyizere. Ni ukuri Imana irabishoboye, kandi Imana yitwa ishobora byose. Iyo iza kuba idashobora byose, ni ukuri twari gukurikira ishobora byose, ariko kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ndi Imana ishobora byose, nawe Imana igaruke mu byawe, igukemurira ibyananiranye mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye gusenga Imana. Wowe waracuruje biranga, umaze gucuruza biranga, ariko aho hirya hari abantu bagukoreyeho ibintu biranga. Mu gihe cyatambutse nanjye nigeze nkora ikintu kigendanye n'ubucuruzi, ibyo bintu bimbaho ubwo nakoreraga mu gace ka Rubavu mu nkengero z'ibirunga. Naracuruzaga, natangije udufaranga dukeya, ngiye kubona mbona amafaranga arazamutse. Icyo gihe nari mfitiye abantu ideni ryaranyishe, abantu
hari naho natinyaga kunyura nkavuga ati Imana iriya santere ndayinyuramo n'uriya muntu ufitiye umwenda, mbona Imana impaye inyungu aho hantu nakoreraga, ariko Imana ntazi ko hari babandi bafite za mbaraga z'abakonikoni. Ndakora ibyumweru 2 mbona ndazamutse, amafaranga ari kujya byara inyungu, ishyari ku bantu rirahaguruka. Ngiye kubona mbona umuntu araje arambwira ngo wamaye eshanje muvunjiriye 5, nshyiramo n'iz'igihumbi n'iza 500, arambwira ngo nimuhe no ku ibiceri ndamuhereza. ariko nyimara kumuhereza kuri ya mafaranga, ntago nakoze iminsi irenze 3, nari mfite amafaranga 700. ngiye kubona mbona ya mafaranga mu gihe ku mugoroba ndi kuvuga ati ngiye kurangura, muri bya 700 hari harimo iza 5 ari nyinshi cyane kuko nari nafunze udufungo. ngiye kubona ngarutse nsanga ya mafaranga yahindutse aya 500. nsanga amafaranga yahindutse aya 500, iyari 1000 nsanga ni 500, iyari 2 nsanga yahindutse 500, iyari ya 5 nsanga yahindutse 500. ndibaza ati Imana ibi bintu ni ibiki bibaye, birancanga cyane. ndavuga ati Imana ibi bintu ntago bibaho. naritegereje ndavuga ati Uwiteka we, aho kugira ngo aba bantu dukorana bazavuge ngo narabambuye, mfata udufaranga twari dusigaye ngabanya ba bakozi ndabishyura. ndangije ndavuga ati nimutahe, urubanza rwanyu nduvuyemo, kuko ntago nari kubibasobanura kuko batazi ibyabaye. nashakishije hirya nimba banyibye, birancanga, ariko birancanga. ubwo nasenze Imana ndavuga ati Imana ubuzima burananiye, ntago ko aho hantu nakoreraga nari nafashe n'akadeni k'utuntu nacuruzaga, yego si ryari ryinshi cyane, ariko nari ndi mbarimo n'ideni. maze kwishyura ba bakozi ndavuga ngo nibatahe. nanjye ndavuga ati Imana uriya muntu ndi mu mwenda ntago ndamukira kuko yarakarishye, ari umugabo utinyitse, ari babandi bavuga yavuga ati nibagukubite bakagukubita, ari umugabo nanjye namwitegereza nkumva afite ubwoba cyane. ariko nigira inama yo kujya kugura umuti we wo kunywa ngo ndebe neza yuko nava mu mubiri n'ukuri, kuko nabonaga nanjye ubwanjye shobora gupfa. icyo gihe naragiye ngeze mu isantere ahantu ndi buze kugurira uwo muti wa Kiyoda. mageze mu gihe maze kuwucisha, kuko munabonaga mu mufuka asigaranye 3500, ntiyarimo n'itike, ntiyarimo nayo kurarira. ndanya navuga ati ngiye kugura side mwe, nuko ngiye kumva numva umuntu araje arambwira ngo ngwino nkubwire, kubera ko atarazi ibintu nari ndimo n'ibyo ndi gutekereza nabikoze ndi njyenyine, nta n'undi muntu ngishije inama. arambwira ngo ngwino nkubwire. tugenda tuganira, nagiye kwibona nibona hehe ndi mu cyumba turi gusenga Imana. Imana irambwira ngo irandengeye kuko uyu munsi nari kurara mpfuye, kandi naho hantu natekerezaga kuba nanywera uwo muti hari ahantu mu buvumo, nta n'umuntu wari kuzapfa kumbona. ndi kugira ngo nkubwire ngo ibikubaho biba no ku bandi. imbaraga za Satani zikubaho hari n'abandi zibaho, ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo icyo gihe Imana yaragiye igera kuri wa wundi nari ifitiye ideni, ndagenda ndamusobanurira, nsanga Imana yamugezeho. arambwira ati ibyo bibaho cyane, uzayashakisha. ariko ndashima Imana yuko yaciye akayira, nkabona itanze ibitambo, nkabona mvuyemo rya deni, Imana iranyishyuriye. nawe ubwawe waracuruje urahomba. abantu baravuga ngo nta bwenge ugira, ijambo ry'Imana riratubwira ngo iyo nafunze ntawe ufungura, niyo nafunze ntawe ubasha gufungura. iyo nafunguye ntawe ufunga, iyo nafunguye ntawe ubasha kugira ute gufunga. senga Imana kuko muri iki gihe biragoranye cyane. senga Imana mu by'ukuri, mu gihe abantu bagiye gutatana ugafata igikapu ukagenda kubera ibibazo by'amadeni, kubera ibintu bigiye kuba muri iki gihugu tutazi. ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo senga Imana
iby'Imana yakuvuzeho bizasohora mu izina rya Yesu, nawe unezerwe. Niba Imana yarakubwiye ngo uzanywa amata, uzayanywa mu izina rya Yesu. Niba Imana yarakubwiye ngo izakubakira, niba yarakubwiye ngo izakwishyurira imyenda, Imana ntabwo ijya ibeshya. Yabwiye umugaragu we, aramubwira ngo wabonye uko ndinda ijambo ryanjye nkaririndana n'uwo nagize ute, n'uwo narivuzeho. Nawe Imana izakugirira neza. Gusa senga Imana. Mu gihe uyu mugabo Mikaya Imana yamuhishuriye akabona Abisiraheli batatanye nk'abatagira umwungeri, ushobora kuba wagendera muri icyo gice aho uri hose ku isi. Ni ukuri senga Imana. Ushobora kuba ufite umwana wawe akaba ari muzima, ariko muri iki gihe akaba yarakunaniye. Nuko hari ibiri gutuma utatana nawe, nuko Satani arimo yumva ko utabana nawe. Tugiye gusenga Imana muri Yesu biremera. Tugiye gusenga Imana muri Yesu biremera. Bwira Imana iki uri kubona cyananiranye, Imana ihindura amateka. Muri uyu mwaka, muri uriya uzaza, Imana izahindura amateka n'amazina. Hahandi wanyuraga bagucira inkunege, bavuga ngo runaka aratambutse, bavuga ngo runaka, Imana izagushyigikira. Icyakoze cyo ijambo ry'Imana ratubwira ngo nimumara kurya mugahaga, muzirinde kwibagirwa. Nawe Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga Imana. Bwira Imana ati Mana, nanjye ungarukeho. Ubwo abantu benshi bagiye gutatana, ubwo ibintu byinshi bigiye guhinduka nge ntazi cyangwa wowe utazi, Mana uzame kuba maso kandi uzandinde gutatana mu izina rya Yesu. Urakoze mukozi w'Imana. Tutaragera ku mwanya wo gusenga Imana, ngushimiye ubutumwa utugejejeho. Ubu butumwa utugejejeho, abantu bashobora kuvuga bati uko biri kose burareba bari mu Rwanda, ariko nawe uri mu mahanga urasabwa gusenga Imana, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo inkota nineza igihugu, inkota izakurikira abari mu gihugu, ariko ngo n'abazajya hanze mu mahanga ngo inkota y'Uwiteka izabakurikirayo. Bivuze ngo rero twese dusabwe gusenga Imana kugira ngo Imana iturengere. Ubu butumwa buteye ubwoba, ariko nidusenga Imana twizeye ko Imana ari inyembabazi, twizeye ko Imana yaduhindukirira nk'uko yahindukiriye ab'Ininewe. Ni ukuri kandi tukazayishima. Mukozi w'Imana rero, nge nk'uko bimeze nta komanteri njya shyira ku butumwa Imana yahaye abakozi bayo ngo mvuge ibintu byinshi. Hari aho nigeze ngera, umuntu atambutse ubutumwa batangira kumubaza ibibazo, ibimenyetso Imana yaguhaye. Oya, ni ukuvuga ngo ubundi umuntu uri mu mwuka abasha kumva ko Imana ivuze, kandi yamara kumenya icyo Imana ivuze agashaka icyo gukora kugira ngo nibura uburakari bw'Imana bucururuke. Tanga nimero yawe ya telefoni kugira ngo umuntu wese wazifuza yuko mwasengana cyangwa wakwifuzaho inama, n'ubundi azabone uko yakuvugisha. Nzi yuko udafite telefoni ya WhatsApp, ariko ndabizi ko Imana izayiguha. Hari abantu bazabona WhatsApp yawe bakagira ngo iriho, ntayiriho. Yari afite telefoni ya WhatsApp ariko yagize ibibazo. Ubwo rero icyo tubanza kukiseguraho kugira ngo hatazagera abavuga bati ko tumubona kuri WhatsApp tukamwandikira nadusubize nareba ubutumwa. Icyo nicyo kibazo gihari, niyo mbogamizi ihari, ariko tuzi yuko izashira. Tanga nimero yawe ya telefoni, abari mu Rwanda bazaguhamagara kandi bizemera n'abari hanze bazaguhamagara. Yego. Nimero ya telefone 0788 317 016 4 0788 317 016 4. Tutarasenga Imana rero, ndimo numva umwuka w'Imana ambwira ngo hari umuntu ufite ikibazo cy'uko bagiye kumusohora mu nzu abamo y'ikode, kandi akavuga ngo Mana wansezeranyije ibi n'ibi, none utinze kubisohora. Ariko Imana yera yo mu ijuru mu by'ukuri
ijya ibasha gukora byose. Irimo imbwira ngo tuzi umutima, itariki n'umunsi irabizi, n'aho inzira z'ubushobozi bwawe zizava irahazi, itariki n'umunsi ihangane, igihe kigiye kugera nawe Imana igiye kukugirira neza. Mu by'ukuri njyewe hari ukuntu mbana n'Imana yanjye. Ntago buri muntu afite uko abana n'Imana ye, ariko mu by'ukuri Imana irimo imbwira ngo humura humura, iyavuze niyo kwizerwa, ndetse no kubisohoza izabisohoza. Tugiye gusenga Imana. Mana Data wa twese wo mu ijuru, uri Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu wera wo mu ijuru, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Nukuri mu minsi yatambutse ubwo twari turi mu masengesho, Mwami Imana yacu, nagiye mwiyereka urambwira ngo ntago uri Yesu Kristo w'i Nazareti, ahubwo urambwira ngo i Nazareti hasigaye umuntu, ahubwo Yesu wa originali, uwera nyirisi n'ijuru, ari mu ijuru. Mu izina rya Yesu Kristo wera wo mu ijuru, nukuri ndasabye nsengera aba bantu bahuye n'ibiza by'ibihombo, bahuye n'ibiza Satani wavumwe abateza n'abadayimoni. Mu izina rya Yesu Kristo, benshi bakaba bari kurira ngo Mana duhe ibishoro twongere dukore, Mana ongera utugarukeho. Benshi bari kurizwa n'amadeni, batatanye, hari byinshi byatumye batatana, ariko ndabasabira mu izina rya Yesu. Hari abana batatanye n'ababyeyi babo, hari ababyeyi batatanye n'abana, hari abagabo n'abagore batatanye n'imiryango yabo. Mana ongera ubagarukeho, ni wowe wubaka ni nawe usenya. Mu izina rya Yesu Kristo wera wo mu ijuru, nyemerera wohereze umwuka wawe wera muziranenge, agenda agere mu mitima y'abantu. Kandi Mwami Imana yacu, nagera mu mitima y'abantu abera ndetse n'iby'ibihe, Umwami Imana agiriramo imbabazi n'ubuntu. Nukuri ubagarukeho kuko uri Imana. Nyemerera Mana ababuze uko babigenza, nukuri harimo abantu benshi barimo amadeni abantu, kandi atari impamvu nta n'umutima wo kubambura, ariko ndabasabira uyu mwanya imbaraga n'imbabazi z'Imana zigende zibagereho, ubwishyu buboneke, abacuruzi baha umugisha, iki gihugu muri rusange ndetse no mu mbibi yacyo ndetse no hanze y'igihugu ugenda ugereyo Mwami. Nukuri hari abagiye hanze y'igihugu Mwami Imana yacu, bageze hanze y'igihugu bamwe bararwara, abandi bararwaza, bibaza uburyo bazataha birabayobera, abandi bibaza uburyo ki bazasubizwa bikabayobera, ariko barengere kuko uri Imana. Urakoze Uwiteka, urakoze Yesu Kristo, nukuri ko ari wowe umanukiye gutabara no kurengera abantu, kandi benshi bakaba bazagushima kuko uri Imana igira neza. Urakoze kuko wibutse isezerano wagiranye nabo ukaba ubagarutseho. Urakoze Mana, nukuri natwe turanezerewe kuko ugiye kubatabara. Tubisabye Imana yera Data wa twese mu izina rya Yesu Kristo, amen amen. Urakoze cyane. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Shalom shalom.